ndabasuhuje mwese bakunze bamuha kirisiti ni amahoro y'imana ariko rimwe mama pasiteri nk'ibisanzwe abankundanda bakunda niba ari bwa mbere wagera hano kuri iyi cano kora sabusikarayibu layikisha ndetse na komenti kugira ngo ibyo tunyujeho byose ujye ubibona kandi niba hari icyo nawe wifuza ko twakugezaho tukikugezeho rero uyu munsi nk'ibisanzwe ndagira ngo na none tuvuga hano ku bwiza ku burwayi se kubohoka ku myanya y'ibanga ku bintu byose bikoze ku muntu umuntu ngo abeho mu buzima buzima kandi ngo ubaha kirisito ntubeho mu buzima bw'imfunwe ngo ubaha kirisito ntabwo kirisito yatura ahantu hameze nk'aho ni ubwaho habangamiwe cyangwa hafite ibibazo birasaba ko tubva mu bibazo tuva mu ibyo pfunwe na kirisita akaba muri twebwe anezerewe uyu munsi rero nk'ibisanzwe byose mpuzaniye isabune bita murato sopu ndagira ngo nkubwire ngo iyi sabune ikoze mu bintu bikenewe iyi sabune ni ugomba uyoge iyi sabune niba ushaka gucya ukarambuka nta munkanyari nta budomagure nta bibarabara byaba iby'ubuheri byaba ibyizanye ku mubiri bikaba bitakiri ku buzima bwawe kandi ukaba irimo na anti age iyi sabune ifite kugarura umuntu mu butoya iyi sabune ni nziza cyane iyi sabune ituma umuntu aba igitangaza ndagira nk'ubwire ngo murato sopu niyo sopu cyangwa niyo sabune ihari igezweho mu kuba yakora ibitangaza ku buzima bwawe n'inkorano rero ntabwo ariyo igurwa ku masoka ya naya a ariko iyi irimo ibikenewe. murato sopu uyikore uyikoreshe uzambwira ibitangaza wahuye nayo ufite murato sopu ushatse wajya wisiga na n'akavaze rimwe ka kandi ka kasuzana ukajya wigendera cyangwa akandi kavuta kose kabonetse murato ibikora ibitangaza bidasaba andi mavuta bidasaba ibindi bintu byinshi cyane upfa kuba woze murato murato yoga urukara murato yoga inzobe murato yoga umuntu wese ushyagira kuko ifitemo gukesha ifitemo kugarurira ubutoya ifitemo gukirininga uruhu ikarugira neza rugasa neza ukawusa neza hari abantu benshi baba bakunda kwisiga amavuta meza ariko batazi amasabune meza hari abandi benshi baba bazi gukaraba ariko batazi gushaka aka ngo boge bakureho yacyo ku mubiri yabo biriwe bagira ngo bahanagure icyo riveho bagapfa koga gutya bagaterekaho agasabune bagahita bimenaho bagahita bisiga bya bintu byafata hafatana rero icya kindi cyakagukesha gukesha inzira ariko murato yarabikemuye niyo wayoga ntushyireho ga y'ubu irakininga irakirininga irahoza irahanagura umubiri ariko noneho ufite kaga ntugasaze uragenda ukabikibasumba ikibarangiza buri muntu wese akajya kubaza ati woga wisiga urugero bimeze bite murato ni nziza wowe wari umaze igihe kinirwarwa nakarabihe sabune niba amavuta yaranze koresha murato ukoresha utuvuta dusanzwe utarinze wajya mu mavuta menshi ahenze amavuta nayo turayafite meza cyane ariko reka nkuratire murato kuko murato niyo nje kukwereka ngiyo murato rero udatekereza ngo ni isabune nka za zindi ufata ugafungura mu gikarito ugakuraho agashashi ugacomoramo isabune oya murato imeze nk'amavuta y'igikotoro ariko si ikikotoro imeze nk'ikivuta cy'ikikiremu imeze nk'amavuta cyangwa imeze ni nk'igurishya ibirimo ukoramo ugashyira ku kaga cyangwa ugashyira ku ntoki ukoga ukishyiraho neza murato yawe uwo warangiza ubundi ukoga neza iyi murato hagati y'iminsi itatu kuri itanu icyumweru ariko reka mbihe bibiri mpamya buri wese aba akubaza ngo we nta mavuta n'iki murato ikora ibitangaza birenze n'iby'amavuta gashaka kubwira ngo iyi sabune ntuyibure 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 niba koko ukeneye kumva umubiri wawe uri kiriya nta tuntu na tumwe turi kubangamira haba mu isura haba ku mubiri koresha murato shopu dore rero murato shopu ukuntu iba imeze ntababe bwengu ibimeze nk'igikeremu n'ubundi ni isabune urabibona ko ari isabune my god ibitangaza iyi murato ntubure kuyikoresha ndibaze uri kuyireba murato ni nziza cyane ku buzima bw'umuntu koresha murato sopu mu gihe ushaka ko isabune cyangwa umubiri wawe uhura n'isabune igenda ikica ubukoko bwose kuko ibintu birimo harimo anti age harimo ibikesha harimo ibikiza uruhu harimo ibifasha uruhu harimo ibyibushye bigorowiingi uruhu ndagira ngo mubwire ngo murato k'umuntu udafite ibintu byinshi ashaka gukora ngo ntisiga kandi ikindi kiza cya murato urasa wese igukuraho n'ibyo bintu wabona byarakujeho nyine bituma udasa muratira bikirininga ndagira ngo ukoreshe murato mu buryo bwo kugira ngo wongere ureme uruhu rwawe ni isabune yizewe irenze izindi sabune bashobora kukubwira atikoreshe iyi yavuye aha iyi ni inkorano yizewe n'ibikozwemo biba byizewe rero niba uruhu rwari rwarirwaranze warasize bikanga ukagira bikanga ntabyo utakoze ntabitangaza batavuze ngo ubikore koresha murato koresha murato sopu iyi murato ikoze ibitangaza nawe yikoreshe ni nziza ndabibabwira ngo iyo ndayizi ni nziza ni nziza niba ukeneye isabune nziza bita bitazigukorera koresha murato sopu izi abantu benshi zirabakoreye ariko iyi nyizeye kurusha uko nabikubwira ni nziza wongere ngo ni nziza iyi rero ikoresha umuntu wese ushaka kugira ngo ushaka isabune yo gukiza uruhu rwe ibiheri se uduki ibintu byakwatatse ibintu byagize koresha murato irakirininga irahanagura ivanaho ubundi ukabuceye ukabusa neza ukabugize gute nawe ukabyumva ko uruhu rwawe rumeze neza iyi murato sopu rero ntuyibure mu byo ubura ntuburemo murato sopu iyi sabune ntuyibure ntubure iyi sabune murato ntuyibure nisabune dore ntabwo ari amavuta murato sopu ntuyibure ikoranye ubuhanga bwo gufasha uruhu impu z'abantu zarashaje ntibagarura mu buzima no mu buto no gukuza uruhu no kurubyibushya ntabyo muri murato rero birimo murato ikoze mu buhanga ku buryo ikintu cyose uruhu gikeneye kirimo hari n'ibiri muri murato bitaba mu mavuta bivuga ngo rero murato sopu ugikoreshe ni ukeneye isabune ikugira mwiza ikugira ikibasumba ihindura amateka murato sopu niba hari n'abantu babaho batajya bisiga bumva amavuta yari ananiye ukoresha murato murato irahagije ntwisige wakoresheje murato nta mina rwose murato wayoga ukigendera ntushyireho n'amavuta ariko washyiraho akavuta koroheje niyo waba ufite amavuta akesha noneho iyo uyashyizeho nyine uba ugiye kuba icyotara uba ugiye kuba umuzungu ariko nayo ntayo ugakoresha murato gusa nabwo uba ugiye kuba igitangaza ukoreshe murato sopu mu guhindura uruhu rwawe gusa wese ugasaba umuntu akajyayo abona ufitemo gucya kwiza kudafite imbaraga nyinshi cyane iyo ushyizeho rero nyine akandi gafata k'imbaraga biracyuracyukagira imbaraga ariko na bwose ugutukura ni nugucya umuntu wese akajya abona umeze nka gourmet chel kajya yibaza ati inzobe bayikuyehe nziza gutya urasa gutyo bya yewe we hasi kuva hasi kugera hejuru urasa bya ni murato sopu gerageza murato sopu igukorere ibitangaza ni isabune udashobora kuzareka kandi iyi sabune irarama kubera yuko urabona ni igikombe nyine kandi ukuramo gakeya ugiye koga ntago aribyo ahinduye ushyira kuri ga ukoga neza igakiringa ntihubye ya ya iyo rero uramutse ufite n'akavuta keza ugahita ukubita iyo rero uramutse wishyizeho n'akasuzana kawe murata irabikora irabikora nawe we ugomba kubigukorera ugomba gukoresha murato sopu ni uburyo bwo kudakomeza kujya uhiga higa ibintu wakoresha byanze uruhu rwawe yonjye udehihaza ibiheri ibiheri byarangije bitashitashye iby'uruheri birangije murato kobita murato sopu ubundi urebe uburyo uruhu rwawe umubiri wese arajya atendera kuza kukwegera havuga ati wisiga iki urasa neza amavuta ni ayahe iti ni murato sopu ni isabune ntabwo ari amavuta noneho ni isabune ni isabune yabikoze nta kindi ntabwo ari amavuta ni isabune ni isabune nakoresheje ya murato koresheje iyo murato sopu niba ushaka gusa neza ugahindura ubuzima ukumva ugakomeje kugura amasabune buri kanya ugura amavuta buri kanya ibintu byarakwangiye ibyo ugerageje biranga ibiheri byabaye murato sopu koresha murato ubundi ugenda use wese ubigitangaza umuntu wese ukubonye ajya akubaza ati wisega iki wakoresheje iki byagenze gute uti murato sopu mama christine niba murato sopu uyikeneye reba aho hasi muri kontakiti iyo kontakiti mbe nashyizeho unyandikire kuri watsapu n'ujye unyandikira wera kuri magana abiri mirongo itanu ukomeze kuko ntari mu rwanda kugira ngo umbone kuri watsapu ngendikampala sawa rero duhurire kwa murato tuvuga uburyo murato yatugize ibibasumba tubonanire kwa murato hanyuma twikorera dusa neza nk’ibibarangiza murati raza gukora ibitangaza ku ruhu rwawe nurwanjye tenkiyu na ho utaha